hari kuwa gatanu ku itariki ya gatanu z'ukwezi kwa 11 2021 nibwo Clarisse Karasira n'umugabo we ifasha bayo Stefan de Juan bahagurutse ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Kigali Kanombe berekeza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Urugendo rwabo rukaba rwaragizwe ibanga rikomeye, dore ko rero byamenyekanye ndetse n'inkuru zishya hanze nyuma y'icyumweru Clarisse Karasira ndetse n'umugabo we bari bamaze bageze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho bimukiye nk'uko byagiye bitangazwa. Mu kiganiro Clarisse Karasira yahaye umunyamakuru nyuma yo kugera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Clarisse Karasira yavuze ku rugendo rwe ava mu Rwanda cyo gutura muri Amerika n'umukunzi we rwari rwiganjemo amarangamutima ku mpande zombi. Avuga ko rero kwiyumvisha ko agiye kure y'umuryango we, inshuti, abaturanyi, abantu yakuriyemo n'abandi byamugoye cyane. Yagize ati ku ruhande ni ibintu nari nzi neza ko bizabaho bitewe n'uko umugabo wanjye ariho yarasanzwe abarizwa anafiteyo n'inshingano, bityo nari nishimye ku rundi ruhande ko ndi kumwe n'uwo nkunda kandi ko turi guharanira inzozi nziza z'umuryango wacu. Uyu muhanzikazi rero wakunzwe mu ndirimbo zitandukanye avuga ko rero yabwiye mbere umuryango we ko agiye kujya kubana n'umugabo we muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko igihe kigeze rero avuga ko hahajemo akababaro, ndetse aho yagize ati igihe cyarageze akababaro karaje kuri twese. Clarisse Karasira yavuze ko rero ageze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yiyumvishe neza, abona byinshi byiza bitandukanye, ahura n'abantu benshi bamweretse urukundo harimo n'inshuti z'umugabo we zamwishimiye cyane. Yavuze ko yasanze rero hakonje cyane ku buryo mu minsi ya mbere atorohewe n'imibereho ari koko ari kugenda amenyera. Clarisse Karasira rero yagiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aheruka gusohora amashusho y'indirimbo yise Nimukongeze, avuga ko rero nyuma yo kugera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika icyifuzo cyari uko yakwagura imbibi z'inganzo ye. Ati ni icyifuzo kandi ngomba guharanira, nk'umuhanzi kazi rero n'akazi kanjye gukora indirimbo kuko ndabikunda cyane n'umugabo wanjye arankigikira, bityo rero numva nzashyiramo imbaraga zose zishoboka ngo nagure imbibi z'inganzo yanjye. Nta gushidikanya Imana izampa umugisha. Ibi rero nibyo Clarisse Karasira yatangaje nyuma yo kugera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uyu muhanzikazi ravuga ko yavuye mu Rwanda hari imishinga y'indirimbo yahakoreye kandi ko mu gihe cya vuba azatangira gukora n'izindi ndirimbo ari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa Gicurasi umwaka wa 2021 ubwo Clarisse Karasira na Stefan de Joie bemeranyije kubana nk'umugabo n'umugore mu bibi no mu byiza mu muhango wabereye mu rusengero rwa Christian Life Assembly ruherereye Nyarutarama muri Kigali. Ubukwe bwabo rero bwitabiriwe n'abarimo umuhanzi kazi Maria Yohani ndetse n'abandi batandukanye, akaba rero ari ibirori byari bibereye ijisho, ndetse rero kugeza ubu ngubu Clarisse Karasira akaba akomeje kugenda agaragarizwa urukundo rudasanzwe, aho kugeza ubu ngubu umugabo we yagiye kumutuza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, akaba rero ari ahantu be abantu benshi rero bafata nk'inzozi cyangwa se babifuza gutura. Kuri ubu ngubu rero tugiye kureba amahirwe ashobora kuboneka cyangwa se azaboneka nyuma yuko Clarisse Karasira azaba yamaze kwibaruka abana be ari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Turebe amwe mu mahirwe bazabona adasanzwe, ndetse akaba ari n'ibintu byiza nk'uko rero na Clarisse Karasira yabivuze ubwo yavugaga ko kujya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ari uguharanira inzozi nziza z'umuryango wabo. Aho yagize ati ni uguharanira inzozi nziza z'umuryango wacu. Kuba rero baragiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hari byinshi Clarisse Karasira yigomwe, dore ko rero no mu gihugu cy'u Rwanda yari afite abafana benshi, ndetse n'uwavuga ko yari afite amafaranga menshi ntabwo yari abeshye, bitewe n'uko uyu ni umwe mu bahanzikazi rero bagiye bakundwa, ndetse akaba rero yaragiye anabona ibikorwa bitandukanye byo kwamamaza ibintu rero tashidikanya ko bizamuhaye amafaranga atari make, ariko akaba yarahisemo no kujya kuba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho yagiye kubana n'umugabo we. Tujye kureberera hamwe rero ibintu by'ingenzi cyangwa se amahirwe azagenda abona ku rubyaro rwe, ndetse no ku bindi bintu bitandukanye azagenda yungukira mu kuba yaragiye gutura muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nk'uko rero itegeko nshinga za Leta cyangwa se itegeko nshinga rya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ribivuga, umwana wese
nka kirya gihugu cyangwa se uvukiye kwa bura butaka bwo muri leta zunze ubumwe za Amerika ahabwa ubwene gihugu. Ubwene gihugu rero bumwongerera amahirwe yo kuzabaho neza cyangwa se yo kuzagira ubuzima bwiza. Hari abajya bavuga ngo inzozi za kinyamerika, iyo bashatse ko iyo bavuze gutyo bavuze ko umuntu wese wavukiye muri Amerika ari amahirwe abafite, harimo amahirwe yo kuzagira ubuzima bwiza, kwiga amashuri neza ndetse no kuzivuza uko bikwiye. Hari amwe rero mu mahirwe ahabwa umwana wabashije kuvukira muri leta zunze ubumwe za Amerika, harimo nko kubona visa byoroshye yo kuba yajya mu bihugu birenga 169 ku isi. Akaba rero umwana wavukiye muri leta zunze ubumwe za Amerika abona amahirwe yo kubona ubwishingizi mu buryo bworoshye ndetse n'ubuzima bwe bukagenda neza. Ubundi bwishingizi rero cyangwa se ubwishingizi yaba ubw'ubuzima ndetse n'igihe rero yageze mu zabukuru akabasha kurajya ahabwa ingoboka zihabwa abakuze. Rero wavukiye muri leta zunze ubumwe za Amerika kandi abona uburezi bukwiye ndetse abunanoze, akaba rero araya aramwe mu mahirwe azagenda abona urubyaro rwa Karese Karasira azagirira hariya muri leta zunze ubumwe za Amerika. Rero hari nandi mahirwe umwana wavukiye muri leta zunze ubumwe za Amerika abona nk'ayo kwinjira mu gisirikare ku buryo bworoshye mu gisirikare cya leta zunze ubumwe za Amerika. Ibintu rero nabyo bigenda bimwongerera amahirwe ndetse n'imibereho ye ikagenda igaragara cyangwa se imera neza. Akaba rero andi mahirwe rero nayo azabona n'ukubona akazi mu buryo bworoshye kandi akazi keza, akaba rero ari byo teganywa ndetse bigenda binagarukwaho mumwe mu mahirwe aboneka hariya muri leta zunze ubumwe za Amerika. Nuko tubikeshwa urubuga rwitwa businessvisa.us.com nkuko rubitangaza, aho rero ruvuga ko hari amahirwe agera kuri 6 umwana wavukiye muri leta zunze ubumwe za Amerika abona. Aya mbere rero akaba ari ukubona ubwishingizi bw'ubuzima, kubona ubwenegihugu, kuba rero mu muryango mwiza ndetse no kuzagira amahirwe yo kubona akazi ka leta ndetse no kugira uburenganzira bwo gutembera ndetse no kugira uburenganzira bwo gutora. Akaba rero ari amahirwe abana ba Karese Karasira bazavukira muri leta zunze ubumwe za Amerika bazagira. Ngayo nguko rero uyu ni Karese Karasira, umwe mu banzikazi bagiye bakora imateka ndetse bakagenda banishimira rwa n'abatari bake. Dore ko rero uyu numwe mu bahanzikazi bitangiye ndetse banakunda umuziki gakondo, ibintu rero byatumye abantu benshi bagenda bamukunda ndetse bakarushaho no kugenda bamufana ku kigero cyo hejuru. Reka ngushimire rero ngusabe niba ari ubwa mbere dukurikiye ureba munsi ya video ukande kuri buti itukura maze uyongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye. Nkubitse ko tubagezaho amakuru aba ari kuvugwa mu myidagaduro yo mu Rwanda, mu Burundi ndetse no ku isi hose. Tukabagezaho n'andi makuru atandukanye abari kugenda cicikana ndetse anavugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye ndetse n'andi makuru abari kugenda yandikwa ndetse anavugwa mu binyamakuru bitandukanye. Amahoro y'Imana n'imigisha bibane namwe.